Gatire ariko si roro amazi n'ibibazo, amafaranga narayifite, ntabwo uzi iyo yagiye. Nakari kwarura nikoreye ifumbire barambwira, ariko tuzi inzoga nanyoye baranyica bagaswe, baranyica. Mama Damiya. Wahereye. Intano gakubwa n'umurongo ngiye mba nahereye, ngiye unanezerewe, ngiye gatera mba numva isi yose nta kibazo. Wanezerewe ra? Eee. Juru ni irya. Wese urarakaye ntugifite igigabo cy'igishogore gagatera. N'isi yose ni iyawe. Eee, tuganire. Iki? Sitari. Nganira nawe se? Icazwa hano utaza kuntesha umutwe. Umuhagayikeye tujye mu Nta nzoga ngusabye, nta niyo nshaka. Sigaza ubwenge bwacyo. Jye murakubwira kuri iki kigoryi ukavuga ngo ugiye gatera mba naguhohoteye, ariko reka nkubwire, uri n'ikigoryi we. Ubu se aka kageze ku ndiba y'icupa ariko uri gushaka kumpa ngo nange uranzaniye iyo nzanira iryanjye se? Ubu si iwanyu barakenze byibura barakantura? Iwanyu bigeze bakantura? Aho bari ndahazi, iyo ugenda kuyaka amatongo. Umugabo wose. Mbwirishwa. Yaragukumbuye mukabana, abagore barabyina barayaragana bagatira kasanga igishongore, nanjye nyidagadureho ndikumva nameze neza. Twagiye kandi. Ngo? Tujye mu buriri. Kugira ute? Cyangwa iwanyu. Nicyo cyankuye. Iwanyu ngewe gatera nasezagera ko nzagukenera izayo nsigakubura. Ukuri kw'Imana, urahaze, njyewe ndashonje. Ubura ntandangutera. None uri kumva ukeneye kujya kuryama njyewe? Ngewe gatera. Nkaguhanda agacika akaguru. Ntabwo umuhindi kawe wavuye iwanyu uje kureba iki? Inzira ahubwo. Inzira kariya.